Mama, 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 eh, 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 yeah, eh, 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 oya, eh, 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 oya, mlete tuone. Ih, bado lipo hapo, nimesema kwa ufupi tu. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Nyuma y'uko ikinyabupfura cyo Eh, mais moi, je pars en couille. Sibyo? Good afternoon, class. Good afternoon, teacher. Hano twasubiza mu kihe kibazo? Okay, murakoze. Avec les filles, Mumeze mute? Nk'uko hano muri kubonamo amasura mashyashya, yego, nimutuze, mutuze, mbazaniye bagenzi banyu bari ni abanyeshuri bazaniye bonus. Njya mbona ukunda gushaka ikintu gikorwa cy'amazi nyine, icyo cyanjye. Nubwo nyimurira uno mukobwa. Reka mbanze mubwire wese we na wanyeganyega mwabonye ejo bundi mbihorera badupfukamisha hariya imbere rimwe mwanyweye ibiyobyabwenge, diregiteri agasohoka atabakubise, ariko uyu munsi ubwo uriya mukobwa noneho mwanamugora. Azanye n'abantu icyo cyo. Ni ukuvuga ngo abanyeshuri bashya, please uceceke. Mbazaniye hano abanyeshuri bashya ubona muri ikigo cyacu. Buri gihembwe cyangwa buri mwaka birashoboka, cyangwa buri gihe hakunda kuza abanyeshuri bashya. Uyu ni umwanya rero nari mpaye abanyeshuri bashya kugira ngo babibwire, mubashe kwigana muziranye, sibyo? Kuko ni bashya, mugomba kumenyerana, mukabamenyereza ikigo nk'abanyeshuri mubamenyereye, sibyo? Yego, abahungu murimo buri mushiki wanyu, abakobwa murimo yaba murumuna wanyu, yaba mukuru wanyu, mwafatanya mukajya mwungurana ibitekerezo bijyanye. Yego, groupe yaba murumuna wawe, yaba Nta murumuna wacu uriya wambaye igipantaro wagira ngo ninuza n'icy'abashumba. Mbese yaba murumuna wacu? Nta murumuna wanjye, ntacyo ameze kuri iyi. Bahaye umwanya rero buri wese n'abibwire n'aho yaturutse, muri mufatanye kwiga. Oya, wiga uriya baranyibwira ngo iyo ushaka Tuza. Kwicara, wowe urakwicara. Umucuzi wacu, reka duhere ku mukobwa. Eh, ari umukobwa. Hagarara imbere, ubwire bagenzi bawe aho utambuka, ubwire bagenzi bawe aho waturutse. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Okay, nitwa Kundwa Joanna. Ah, Joanna. Nkaba nyine nturutse ku kigo cyitwa GS Ruyenzi. Zamura ijwi. GS Ruyenzi. Okay. Yego. Nta gihe cyo mukubaza. Oya, oya, ntacyo tari nyuma tari ticyari mwibariza. Urakoze. Tari mwibariza. Kuko wowe ntacyo wamubaza, mugenzi wawe hari ikibazo ashaka kubaza kugira ngo barusheho kwicarana baza twatse ku kigo cy'umubaza. Oya, turakimubaza. Izi karame gusa, mugenzi wanyu agiye kuza yicare, ibindi mbabimubaza nyuma mumumenyereye yasohotse. Ngaho duhaye, haguruka. Haguruka ufate mushiki wanyu ube wamwereka ibyicaro yakicaramo, ubundi ibindi na mugenzi wacu agakurikiraho atwibwire. Sanje rero mutanzi jigiye duhaye w'iri shuri, ndabona ari mwiza wanyu. Voilà. Duhaye icyicaro kawe ni aka ngaka. Ntabwo twabyemera gutya durangana bya. Urakoze cyane Dubaye guha ibyicaro mugenzi wanyu. Reka twakire na murumuna wanyu, cyangwa akaba aracyari muto, ni murumuna wanyu, mumwakire nawe yabibwira, ubundi mufatanye amasomo. Zamura ijwi tubwire. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Nitwa Isa. Hagarara neza, hagarara neza, nyine ubwire bagenzi bawe. Sa nk'uhagarara neza kugira ngo Uvuge cyane. Ndimo ndavuga ngo nitwa Isa. Isa. Iyo kazi gani wapi? Niyambare kwanza. Kuna kazi gani? Iyo kazi gani wapi? Niyambare. Wapi iyo kazi gani? Ibyo mbonye ni ibiki? Mwakira abashyitsi. Uze sikagida. Doye Sa. Baseriye. Ariko abanyeshuri Baseriye aranetse. Nanjye baba kunkubita. Njye ndasohotse sigara umenyereza umunyeshuri ari ku murinda akora nazi iyo byaturutse. Kaze mwese Sibyo? icyicaro nanjye. Haguruka uri aho wicara ubundi sinzongere kumva. Sawa. No, hajya ngo umugabo kumwe. No, tugiye kukwereka abantu bicara. Numurebe nawe naze. Babaye babaye none. Nta kibazo. Naze reka gufashe. Nubwo yikira basenga ikiri. Izere kubana. No mu muri mwiriwe bakushima. Cyangwa agakino kuri Turashize nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Si Satani yari igiki imbere y'Imana? Ese nawe uri umunyeshuri? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Iki kigo turakubita. Reka mbwire Satani, reka mbwire. Umunyeshuri wawe. Reka mbwire. Ntabwo namenye ko uri umunyeshuri. Satani ni ibiremwa Iki kigo by'Imana turakubita. yashyizeho ibaha Ruzanamo iby'ubururu uzagipfiramo.